Umuntu yakaraba da. Niko umuntu noneho yakaraba. Niko ye, akira, akira Ndimba. Ntabwo urya, Ndimba, twumvikane. Ibi bintu uri kwigira biba nka mbega Ndemba, ndakuyobewe. Ubu utangiye kwikoshesha nka cya gihe ubushize. Uribuka ukuntu wikoshesheje mvuye mu rugo mpaze, ukikora ku nda ngo iki, warangiza ukamira ikirayi nk'imbwa imira ijisho? Wakarabye? Karaba urye. Ejo, buriya ejo nzajya kwa muganga bandebe mu nda. Bazakureba mu nda? Erega ngo buriya bararebye basanga ngo amara yanjye yarumagaye. Yarumagaye, arizinga se? Eh. Ariko amara afatanye rero akavoka n'ubugari burya bimanura neza. Si nk'inuza se, si nka ya mavuta ya moteri amanura byoza byoza bimanura. Muganga nyine yarambwiye ko uyu munsi nta kintu nyine nashyira mu nda kugira ngo ejo bazabone uko banshyira ku iseta. Kishyiraho. Ese Ndimba atararya? Ntabwo abasha. Ntabwo abasha Ndimba. Zana serushe. Nta rushe ufite? Ubu buri umuvandimwe koko aba ari njye uguhemukira nkwice ngo utabe mbibona? Oya, niba bakubwiye ko utagomba gukoza ikintu uyu munsi mu kanwa kuzageza ejo, n'amazi ntuyasome. Uzi ko yambwiye ngo numva nyine iki kintu kimanutse mu nda, wenda ngo nzashake akantu nashyira mu nda, cyane cyane nk'aka gasosi. Umva, zana amazi, zana kuri ayo mazi nkarabe. Ateke wabenze ubugari na avoka utagasosi ntakubonye. OK, uzapfa ryari se wowe? Sinshobora, hari ideni mfite ry'urupfu.